Reka ngusuhuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane, udahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi aho uherereye hose, waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza cyane. Nanone reka tubone no kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none inshuti mukundwa. Nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe n'amakuru mashya arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni inkuru iri kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Natwe tukimara kubona ibyamakuru tukaba tuje kugira ngo tugezeho update z'aya amakuru. Ni ikiyoka cyaje kwizingira ku nka, ibi bikaba byaje kuba byabera mu karere ka Nyabihu. Abenshi rero bakaba batewe urujijo n'iyi nzoka yaje kwizingira ku nka, nk'uko amakuru yakomeje kugenda bigarukaho. Iyi nka ikaba ngo yari inyuze ku mugezi igiye gusoma amazi cyangwa se gushoka amazi ku mugezi. Birumvikana inyota yari yishe, nibwo iyi nka rero yaje kwegera kuri uyu mugezi. Ikiyoka rero gihita kiva muri uyu mugezi, gihita kiyifata, gihita kinayizingiraho nk'uko namwe mukomeje kugenda mubibona kuri sikriri izanyu. Nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho n'abaje kuba bakwigirira ahangaha ibi byabereye imbona nkubone, bakaba badutangarije ko iyi nka yari ishorewe n'umuturage hano muri kano karere ka Nyabihu, aho ngo yaravuye kuyigura ayijyanye iwe mu rugo. Nibwo yanyuze hafi aho uyu mugezi uherereye, nibwo iyi nka yabonye amazi bitewe n'uko yari ifite inyota ndetse yakoze urugendo rurerure, biba ngombwa ko igana kuri uyu mugezi igiye gushoka cyangwa se kunywa amazi. Nibwo rero uyu muturage wari uyishoreye yaje kuyireka iragenda inywa amazi, ariko agiye kubonabona ikiyoka kinini ngo gihise kiyizingiraho, aribwo yaje guhita ajya gutabaza. Abantu baraza barahagera nk'uko namwe mukomeje kugenda mubibona kuri screen zanyu. Abantu bakaba baje bakuzura bahageze ndetse batewe urujijo n'iki kiyoka aho cyaturutse. Abenshi bakaba bari kwibaza bati si iki kiyoka cyaba cyari gisanzwe kiba muri uyu umugezi? Bikaba byakomeje kugenda bibera abantu benshi urujijo. Ushobora kubihise wibaza uti se iki kiyoka kizingiye kuri iyi nka byaje kuba byarangira gute? Se cyaje kuba cyagirekura? Ese nyuma yuko ibi bibaye haba haje kuba hakurikiraho iki? Byose rero tugiye kubigusasanurira muri iyi nkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'aya makuru, dore ko binavugwa ko iyi nzoka ishobora kuba yaturutse mu birunga nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigarukaho. Aya ni amakuru arimo arakekwa ko iyi nzoka ishobora kuba yaturutse mu birunga, ariko abenshi bakaba bari kwibaza bati se iyi nzoka yaba yaturutse mu birunga gute kugira ngo igere aha? Abenshi bakavuga ati uyu mugezi bitewe no kunyuramo amazi amwe aturutse mu birunga, ishobora kuba yaramanutse ikinjira muri uyu mugezi izanywe n'amazi. Nyuma y'uko ibi biba rero, iyi nzoka ubwo yizingiraga kuri iyi nka ndetse nyiri inka akajya gutabaza abaturage bakahagera, ushobora kuba ugize amatsiko y'ibyaba byakurikiyeho. Turaje tubigusasanurire muri iyi nkuru, ariko tugusaba kudutega amatwi ndugere ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'aya makuru akomeje kugenda atigisa imbuga nkoranyambaga. Abantu benshi bakaba bacitse urunduguru bakimara kubona iki kiyoka kizingiye kuri iyi nka. N'amafoto ari kugenda agarukwaho cyane, n'amafoto arimo arakoreshwa mu binyamakuru, akoreshwa ku mbuga nkoranyambaga y'iki kiyoka cyaje kwizingira kuri iyi nka. Abantu benshi bikaba byakomeje kugenda abibatera urujijo. Mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye, reka tugusabe akanda kuri sabone cyangwa se subscribe, ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu ba mbere, inkuru zacu ujye zikurikirana gatanu kuri gatanu. Ni ibintu byoroshye cyane rero bikore kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu. Kurashare cyangwa se partage aya makuru yasangiza inshuti n'abavandimwe, ikindi ntiwibagirwe ku like, ujye hasi no muri comment wasiga igitekerezo cyawe, ibyiza ubishime ndetse n'ibi nabyo binenge, kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwa ubuhanga, amakuru acukumburanwa ubushishozi ndetse amakuru yizewe cyane. Nk'uwayika
tudatinze rero reka twanzike n'iby'iyi nkuru iri kugarukaho cyane. Ni ikiyoka cyaje gutungura abantu hano mu karere ka Nyabihu. Iki kiyoka kikaba kizingiye ku nka, abantu benshi bagaterwa urujijo n'iki kiyoka aho cyaturutse. Nk'uko amakuru ari kubigarukwaho, iki kiyoka kikaba giteye ubwoba cyane kuko namwe mukomeje kugenda mubibona kuri sikirini izanyu. Nyuma y'uko iki kiyoka kizingiye kuri iyi nka, hakaba haje gukorwa ubutabazi bw'ibanze kugira ngo barebe ko iki kiyoka cyaza kurekura iyi nka, ariko mu by'ukuri kikaba cyababereye ibamba. Hitabajwe inzego zose bishoboka byose byakozwe kugira ngo kino kiyoka kize kurekura iyi nka, ariko mu by'ukuri cyanze kuyirekura. Mu makuru twabashije kuba twabwirwa na bamwe baje kugera hano imbona nkubona ibingibi byaje kuba byabera, bakaba badutangarije ko nyuma y'uko uburyo bwose bugeragejwe ngo iki kiyoka kibe cyarekura iyi nka birananirana, dore ko cyayizingiyeho nk'uko namwe mukomeje kugenda mubibona kuri sikirini zanyu, ngo hakaba hagiye kwifashishwa kuba iki kiyoka cyafatwa kigaterwa imiti kugira ngo hatagira umuntu kiba cyafata, ubundi barebe uburyo bayikuraho iyi nka, dore ko nk'uko amakuru yakomeje kugenda bigarukaho ngo iyi nka ni nzima, ntabwo yari yapfa gusa ariko cyashikamiye ku buryo bukomeye cyane. Abantu benshi bakaba bakomeje kugenda bibaza niba iki kiyoka nikimara kurekura iyi nka nta bundi bumuga biri buze kuba byasigira iyi nka, kuko iki kiyoka urebye uburyo cyaje kuba cyayizingiraho n'ibintu biteye ubwoba. Abantu bakaba bakomeje kugenda bagaruka ku by'iki kiyoka bavuga bateze iki kiyoka niba cyari gisanzwe kiba muri uyu mugezi ko kitari cyarigaragaje ngo kibe cyazamuka kijye hejuru abantu babe bakibona, kikaba cyahengereye iyi nka igiye kunywa amazi muri uyu mugezi kigahita kiyifata. Abandi bakaba batangaza ko aya ngaya ari amahirwe abaturiye hafi y'uyu mugezi baje kuba bagira, dore ko hari n'umwana ushobora kuzahanyura cyangwa se n'undi muntu uwo ari we wese yagera kuri uyu mugezi ugasanga niwe gihise gifata, kuko kuba cyahita giconshomera umuntu kikamumira bunguri n'ibintu byoroshye cyane kuruta ko cyafata inka kikayiconshomera. Abantu benshi rero bakaba bakomeje kuvuga ko aya ari amahirwe akomeye cyane, iki kiyoka kigiye kuba cyafatwa kigaterwa imiti, niba koko cyaturutse mu birunga kikaba cyasubizwa muri parike y'ibirunga. Iyi ni inkuru iri kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga, mu binyamakuru, yaciye abantu benshi urunduguru bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bibaza iby'iki kiyoka ugereranije n'uko kingana. Abenshi bakaba bakomeje gutangaza ko mu gihugu cy'u Rwanda nta nzoka zingana nk'inzoka zibamo, bakaba bakomeje gutangaza ko rero nubwo cyaba cyaturutse mu birunga bishobora kuba cyaraturutse mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kikanyura mu mashyamba, bikarangira rero cyinjiye mu gihugu cy'u Rwanda kikinjira ibirunga muri parike y'ibirunga. Aya ni amakuru atizewe ari kugenda agarukwaho, abantu benshi bakomeza kugenda batanga ibitekerezo by'iki kiyoka cyaje gutera abantu benshi urujijo hano muri kano karere ka Nyabihu nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho. Ubwo twakoraga iyi nkuru hari amakuru mashya twaje kumenya ko iki kiyoka cyaje kuba cyarekura iyi nka, ndetse ngo mu kuyirekura kikaba cyashatse gusubira mu mugezi, aho ngo bahise bagitera inshinge zirimo imiti gisinziriza, ubundi ngo bakaba bahise bagipakira imodoka bakagisubiza muri parike y'ibirunga. Iyi ni inkuru yakomeje kugenda igarukaho cyane abo mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, natwe tukaba twari tuje kugira ngo tugezeho update z'iyi nkuru yakomeje kugenda itigisa imbuga nkoranyambaga. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe rero, reka tugusabe gukanda kuri sabone cyangwa se subscribe, ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo tujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibonera mu ba mbere inkuru zacu zikurikirana gatanu kuri gatanu. Kurasha cyangwa se partage aya makuru yasangiza inshuti n'abavandimwe, ikindi ntiwibagirwe gukora like ujya hasi no muri comment wasiga igitekerezo cyawe, kuko nacyo ni ingenzi cyane. Byiza ubishimire ndetse n'ibirabyo binege kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwa ubuhanga, amakuru acukumburanwa ubushobozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kubana natwe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru nakagaruka.